Igikorwa cyo kwibuka abazize itsembabwoko n'itsembatsemba ryabaye mu 1994. Muri icyo gihe habaye byinshi, ndetse n'urubyiruko nabyo hari ibikorwa narwo rwakoze, ariko rukabikora kubera ko bwatewe n'ubuyobozi bubi bwari buriho. Muri icyo rero, icyo gihe twaje kukirenga. Ubu ngubu twarongeye turiyubaka. Nkatwe twavutse muri icyo gihe cy'ayo marorerwa, ariko twagiye twumva byinshi, tubona byinshi. Ariko icyo nashishikariza bagenzi banjye, urubyiruko, bakinnyi b'umupira w'amaguru, ni uko mubona aho intambwe tumaze gutera nkatwe urubyiruko, ndetse muri rusange abajene. Yego, amateka yacu ntitwayibagirwa, kuko niyo atuma, niyo afasha intambwe zacu gukomeza kujya imbere. Nkanjye nkaba mpagaze hano rero mpagarariye ikipe yanjye Isonga, kumwe na bagenzi banjye twazanye. Abandi ntabwo babashije kuboneka kubera ibibazo bitunguranye. Icyo nabashishikariza ni ugukunda igikorwa urimo, impano yawe ufite ukayikunda, kuko hari benshi bari bayifite impano zigapfira ubusa bitewe no gukora ikintu utagikunda, ari ukubonera kuri mugenzi wawe ntukore ibikurimo. Ijambo nyamukuru ry'uyu munsi rero, nagira ngo mbagezeho icyifuzo cyanjye, nko kubabwira muri make ibyabaye. Si byiza guhora ubyibuka buri munsi, kandi ni na bibi kubyibagirwa. Rero nkatwe urubyiruko, twubake umupira wacu, impano zacu dufite, twubakira ku byabaye, kandi tutirengagiza ko dufite ikindi cyizere cyo kongera kubaho. Murakoze.